urukundo uhabwa n'umukunzi wawe urwakira gute, ese wowe urutanga gute? Bamwe bashobora kuvuga ngo ngufasha umushiri wanjye ngamake yangagira te ngagira te, ukahita utwarwa, nyamara love language ya mugenzi wawe atari uko we imeze, urumva ugasanga byangije byinshi. Baravuga ngo ingenda yongera vuna, wishaka kumva ko rugikubitusha ugomba guhitumera nkawe. Wewe hari inzira yaciyemo, hari process stage yagiye abinyuzamo kugira ngo agere aho ngaho ari. Urukundo rwabo rube ruri kugenda gutyo urubona, wikumva ko rero nawe kukubishatse bigomba guhita bigenda gutyo. Hello, hi Rwanda, mumeze mute, mumeze mute? Hi Fiete. Hi. Hi Miss Ruganze. Hello. Namahoro. Namahoro. Muti muratera neza? Yego. Reka twongere duhikaza abakunzi bacu, abakunzi b'ikiganiro Ruganze TV show. Ni ikiganiro tubagezaho ibintu byinshi bijyanye n'imibanire n'urukundo. Ndi kumwe n'uno mwari mwiza cyane Fiete, Miss Ruganze. Nk'ibisanzwe nge ndi muhire psychologist, ndi Mr. Ruganze, niyo mpamvu nkorana ikiganiro na Mr. Ruganze. Yes. Why not? Ayo mahirwe ntago nari kuyitera. Eh, gose. So twagarutse mu kiganiro cyacu. Ni ikiganiro tuzana ingingo tukazibukiranya, kubera ko benshi muba munazizi muba muzibuka, muba muziza ariko rimwe na rimwe mutazibuka, tukamera nk'aho twongiye tukakora refreshment, tukaganira, tugakoza agati mu ntozi. Yeah. No gukoza agati mu ntozi, ubundi buri wese akagenda akagerageza mu buryo bwe, mu buryo atanga mu rukundo, mu buryo ahabwa urukundo. Yego. Abantu burya bahabwa urukundo bakanarutanga mu buryo butandukanye. Yego. Wari ubizi? Nari mbizi. Abantu bakunda kwibeshya bakavuga bati ngo kanaka, like nkaza nkakuganiriza, turabona ushashiri wanjye rero ankunda gutya. Nawe ukambwira uko wawe agukunda. Ugasanga nshatse kwigana uko mubigenza, cyangwa se nawe ugashaka kwigana uko tubigenza. Ibyo bintu ni sawa? Ntabwo ari byiza. Gute? Impamvu baravuga ngo ingenda yongera vuna, wishaka kumva ko rugikubitusha ugomba guhitumera nkawe. Wewe hari inzira yaciyemo, hari process stage yagiye abinyuzamo kugira ngo agere aho ngaho ari. Urukundo rwabo rube ruri kugenda gutyo urubona, wikumva ko rero nawe kukubishatse bigomba guhita bigenda gutyo. Nawe ni fondasiyo ugomba kuzamuka, ukabitwaza gake paka bikagera hahandi. Bikagera hahandi. Reka tubijyanane n'ikintu twise love language, ngira ngo ni ikiganiro twigeze gukoraho, ubundi gukundana, gutanga urukundo no kuruhabwa ishingira kuri iki kintu. Ni teori imwe y'umuhanga umwe mu bijyanye n'imibanire yagarutseho cyane, ahagaragaza uburyo butandukanye abantu bagenda bakundanamo. Hari abantu bakunda gutanga impano, hari abantu bakundana bishingiye ku kugirana ibihe byiza, kuba uri hafi ye, kuba umutekereza, kuba umwereka ko muri kumwe, gufata umwanya mukicara mukaganira donc ukagaragaza kuri hafi iteka, nawe akabibona ndetse akanabikwereka, kumva nibyo bimunyuze. Hari abandi bashingira urukundo rwabo ku gukora bimwe na bimwe mu mwishimisha mubiri, physical intimacy. Ibyo byose bikagenda bigaragaza ko urukundo rw'abantu rutandukanye. Rero bamwe bashobora kuvuga ngo ngufasha umushiri wanjye ngamake yangagira te ngagira te, ukahita utwarwa, nyamara love language ya mugenzi wawe atari uko we imeze, urumva ugasanga byangije byinshi. Kandi nibyo bikururana, ibyo bikurura iki? Intonganya. Ibyo bikurura kuba mwahita munatandukana, ugasanga ibintu birazambye kubera ko uri gushaka kwishyira mu mwanya utarimo mu gihe gito. Mu gihe gito. Kandi bisaba ko bigenda buhoro. Ingingo yacu rero Fiete, abakunzi bacu wenda kugira ngo bayumve neza, ni uburyo bwo gutanga urukundo cyangwa kuruhabwa. Ese how to express and to receive the love? Urukundo urukundo uhabwa n'umukunzi wawe urwakira gute, ese wowe urutanga gute? Ni ikintu buri abantu bakundana baba bagomba kwitaho, kuko iyo uzi uburyo umukunzi wawe yakira urukundo, umenya uko urumuha.
Yego. Ukuntu arutanga ni gikurwakira. Yeah, of course. Totari ibintu byumvikana cyane ndetse binoroshye. Yeah. Akukana ariko urakumvisha fi. Gasubiremo. Donc yuzi ku mukunzi wawe yakira urukundo. Ni urutanga. Hanyuma nawe yazi uko urutanga cyangwa se urwakira nawe amenye uko aruguha. Ugasanga ibintu nyine mumenye uburyo mubitwaramo. Yego. Kandi ni nacyo kintu kiba gikenewe aho kugira ngo mujye mubipfa banze umenye ngo uhundi umukunzi wanjye akunda gute. Ese akunda kuganira cyane? Ese akunda gutembera? Ese akunda impano? Ese akunda like guteteshwa? Ese akunda kwitabwaho guhabwa care zifatika z'umubiri? Ese akunda ko dukina? Ko mukina? Blaga. Blaga. Akunda blag cyangwa akunda ibiganiro biri serious? Byose ugenda ubimenya, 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 kugenda ubimenya rero niyo kumenya uburyo bimuha. Nawe akamenya uko wakira, cyangwa se nawe ukamenya uko yakira ibyo byose. Ko iyo wamaze kumenya uko umuntu ubundi anakunda, umenya uko umuha urukundo. Kwakira byo ni ibintu byoroshye, ikigoye ni ukumenya ngo ubundi akunda iki. Cyo ni ikintu twari twifuze ko twabaganirizaho, twabasangizaho, twabibutsa, twakwibukiranya. Namwe mushobora kutubwira muri comment. Nta kindi kintu warenzaho fiye. Nibyo ndumva nta biri nta bindi byongera cyane usibye gukora subscribe. Niba wakoze ikiganiro koko tukabibona, tukabibonera ku muku bakoze like. Ugasharinga inshuti zawe, abavandimwe kugira ngo nabo amakuru ntabacike, wenda ari cyo bakuramo cyabafasha. Niba hari n'igitekerezo nyunganizi cyangwa se ubufasha, ukatwandikira muri comment, tuwaduhari ku bwanyu tukabibona tukabasubiza. Twabibutsa ko yaba ibiganiro bijyanye n'imibanire, yaba ibiganiro bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe tugenda tubategurira tukanabagezaho. Ukeneye ibindi birenzeho bwaba ubufasha cyangwa andi makuru arenzeho, hari nimero tuba twarabahaye aho ngaho muri description. Biroroshye kuhita uyihamagara cyangwa se ukatwandikira kuri WhatsApp, ukatugezaho icyifuzo, igitekerezo cyangwa se ikibazo runaka ushobora kuba ufite, ubundi tukagufasha kukibonera igisubizo mu buryo bworoshye. Ni ibintu bishoboka cyane.